tibagerageje n'umwana se muri na mise eh nguri manzi nge ndi manzi uri manzi nashere wawe ni manzi usunye oya ubwo se umukobwa biri kuba ngo insina se ni manzi ufite umukunzi ariko umukunzi na ni se eh uramufite nawe ni ma nawe ni suje nawe ni manzi bande Ariko Chris. Ubasho kwa. Iwe yavuze ko ari single, nani ufite umusheri? Yindi single. Ariko urumva, tuvuze ngo ndamufite. Mhm. Usanga afite nka batanu kandi yabivuze ko afite. Bose bazi ko ari abashe. Urese inama arajya kumubwira. Hari ikibazo se? Hari ikibazo kirimo? Ariko. Ariko yamishije. Oya nahamagare reka turebe. Okay. Ariko namuhamagare mu kiganiro. Muhamagare mu kiganiro. Mumvugishe. Mhm. Kamuhamagare. Ni se mashanga muhamagare koko muhamagare nyine kugira ngo tubone ko ari ibyanyana tubone ka kumwe oya namuhamagare uramubwira iki se cyangwa urafata record oya uwo muvugishe nta kibazo uvuge ngo naza tanyitabye kumve ko ari umukobwa kumve ko atamange na sister we muhamagare shira pari ala umuvuga Hello. Parirere tubyumve nyine. Hello. Shiro parirere. Ngiye nime kujya kutwiba. Hello. Ndi. Gamo. Bemeze ite se. Ubune. Amakuru. Uraryamye. Nindu kwitabye. Nungiyewe. Hey guys, mumeze mute nizeye ko mumeze neza nanyu mumeze neza. Uyu munsi nongeye kubaha ikaze kuri Ha Divine TV show. Nazanye part 2 na Chris. Abenshi gira ngo mwaramubonye ubushize vibe yakoranye. Nanabasaba imbabazi mbisegura ikiganiro twakoranye habayeho hari amasound yari ari ku ruhande biba ngombwa ko tuyamutinga ikiganiro nticyagendana n'amashusho ariko nokutubabarira so uyu munsi yagarutse hari abantu mwamunsabye mubavuga ngo Chris azagaruke rero namugaruye reka yongere abibwire abiyibutse sibyo kugira ngo abaje bwa mbere bakikubona babanze bakumenye umunyarwanda so ni bad man the bad is seen MC Chris cyangwa se DJ Chris the champion boy nokuru ujize nabivuze hano ni mu rugo anytime bagomba kugaruka tugatwika agashya tugashiringa ya outside nyine ubundi muvana imwariya izina muri kumubona no muntu wa danje muri kariya nyine tu yitwa arivuga ariko ni umuntu wa danje arivuga nawe ni umuntu mukuru nawe anyway ni inshuti yanjye tugwaye ikaze nange kuvuga yo kwivuga cyaje mu Rwanda nitwa MC Drena isika kwa Kigali MC Kigahashye yasimba batinya Right now, the muri show ni la divine. So guys, abantu nyine muri kuri kamera turabasuhuje, turabavandimwe gutya. Atari nibyo kuvanga duhuriye mu kazi na Chris cyangwa na Divine. Turi nabavandimwe. Sibyo. Batabare Chris karakane gushaka. Batabare Chris ndabona ari nshaka. Hanyuma Nishimiye kubana na Divine kuri channel ya Divine. Umuvandimwe tugomba kumushyigikira ku bantu musanzwe munzi ahandi hantu hagiye hatandukanye umunsi wa none naje gusura Divine kugira ngo ibintu bigende neza so nimba aribwo kiyagera utarakora ibyo ugombwa kugira ngo yica nikomeze gushya banze ubikore yona tubane muri iyi show kuri subscribe sibyo nacyo bitwaye so there ibushize twaganira na Chris mbabwira ko ari umu DJ ari umu DJ ajya mu mashow agiye atandukanye ibirori sometime ajya akora n'ubw MC noneho uyu munsi rero uyiwe nazanye MC nyawe nayisi sinzi ko abenshi muramuzi abatamuzi ahubwo mujye mumuhibira kanamwe azabakubitire muri show zigiye zitandukanye ewana haba hahiye byatari ubu rero tujye kumuganiriza tubwire urugendo rw'ubugames kuno yabutangiye i-challenge yagiye ahura nazo nyine utuntu nk'utwo nguko na Chris wose ubugames
Ese nawe uje ukora games? Wewe muzi ku DJ? Ibyo nkora cyane. Ibyo ukora cyane. Okay, ari wowe nawe ninde wabanje mu noze mu muri uwo mwoga mbere? Hagati yawe na Nice. Mbwira wewe watangiye muri 2017. 2017. Njyewe ngo nabara ko natangiye nyine byanyabyo nanjye ishuri. Umva ko nimutsinze ku ishuri njyewe. Kera sinabibari ku ibyo. Nimutsinze ku ishuri byari kera. Ibyo ku ishuri ntabwo nabikubwiye n'ubushize ku ishuri ntabwo nari mutsinze nyine byanyabyo. Ntabwo ko nabwo 2018 ngo natangiye njyewe. 2018 ngo kwa ko noze Nice yabibanje mbere. Ako mugerageze nyine gushyira makabarage ibaze ko muri kunywa ikintu gihari ikintu gihari 2017 ngiye nibwo nabikoze kuri radio no mu bibaka bijye bitandukanye ariko nanjye nari giri ku ishuri Chris we gitandukanye itandukanye na Chris we yatangiye kubikora as a professional nka profession arangije ishuri niyo mpamvu usanga Chris waba waramumenye mu DJ cyane kuko mikoro yayifashe nyuma mo gakeya gusuba ko mikoro na atarenze mikoro se si umuze kuba mikoro atarenze so rero njye natangiye 2017 warumbaje ngo challenge nawe mu gutangira iyi challenge wahuye nazo ibintu byagiye bikugora ese umva ko ari akazi kagutunga ubwo wowe na Chris muragira mu binsubiza niba bibagahurira fresh ku buryo mutahindira mukajya mu bindi sinagwa no kuntu dusa naba ni kuri dusa yini mikoro so ni mikoro ko ni ibintu bimeze 2017 ngiyewe ari nyiri umunyeshuri nanjye Chris namwizeho ni nyuma ariko narabikoraga muri ikintu y'igikunda hari ibintu byinshi ukunda bikaba atari ibyawe twese buriya na mwana abana b'abahungu by'umwihariko mu Rwanda wenda no hanze bakunda gukina umupira ugasanga murakina ku muhanda murakina aho ngaho tukajya ku kibuga naratwa twakure twagenda nko kumumena ugasanga mwese murimo murakina ariko ukaba harimo umuntu ukina neza kubarusha sibyo ibyo ngibyo tukakomeza kubyirukamo 2017 rero hari cya kintu kiba kikurimo ubundi baravuga ngo uri wakwirukanka ugasiga ikiri kukwirukankamo ikwirukankaho ariko ikiri kukwirukankamo cyo ni wagisiga kikurimo cyo ni wagisiga mikoro ahantu iri ya mikoro nka gutya ahantu iri utambutse kugira ngo mfate mikoro nge mfate mikoro numvisha umuntu uri kuvugira kuri mikoro numva nta bivuga neza nkuko nge nabivuga ntabwo ari uko iwacu twari dufite studio mu nzu na n'umuntu nyine nuko nabyumvaga cya kintu kindimo fashe mikoro rero icyo gihe wanafashe mikoro baravuga ati nta n'ikindi wakongera gukora fata mikoro bwa mbere aya ndi kogeza umupira ndakinaga umupira ndavunika nza kogeza umupira numva bari kubyica bati oya ntago akongera gukina ngomba ubwo wowe kuzajya ufata mikoro nabivise nava ko kwari ikintu cyari kindimo nahise mbigiramo amahirwe nje muri vakasi nkora kuri radio y'isoko ahantu somewhere Nyamirambo niho watangiriye nkora kuri iyo radio nza kuvaho nkora ku ijwi rya gare Nyanza Kicukiro naho nari nkiri umunyeshuri so ntangira none no gukora ibintu bifite amafaranga aho ngaho nimba baramerezaga duke ntangira gukora ibintu bifite amafaranga nabo ni muri 2017 biri kurangira ntangira kujya mu ma expo abarimo ibiraka byadanje expo wagiye mukorera yihe njye muri expo bwa mbere namamazaga namazaga ji ariko ndi kwamaza aho ngaho ndongera ntambuka kuko hano nari ndi kwamaza hari buffet ntoya nk'utu buffet tugiye batambutse hano nari ndi kwamaza nabwo ndi gukora makeya nca ku yindi standi mbona ifite imbaraga ya matera nyarwanda hari ribise kwivugamo kampani yayo mu kiganiro nubwo twaze twikira ariko mujye muryama no kuri Rwanda Form naradufashije so aho ngaho muri Rwanda Form stand yabo nayigezeho nsanga barimo ari mu MC nawe utandushe mpita mbinjirira nawe umubwiye ati yame kuri touch nkubise mikoro ita yumva koko ibyo bintu nibyo aravati nge nawe kubera DJ ahubwo birangira namwe banamwirukanye ariko nago yangi yagize ikibazo ko yabonaga ko n'umuntu ari nge ubikwiriye so turakorana naho twaje gukomezanya kuza dukorana nk'abafitanye amasezerano ariko twakoranaga mu bibiri kabiri big tujyana muri Tour du Rwanda 2019 ubwo twari turimo turajya gusoza amashuri yisumbuye ubwo nari ngiye muri Tour du Rwanda mpahura n'abayobozi bakomeye bagize urumva njyewe
natangiye gukora ibiraka bifite n'imbaraga nkiri no ku ishuri. Urumva icyo gihe rero nibwo twari turimo turasoza 2019. Bas ne Rwanda form turakora na kugera nka 2022 iza kuri ubu ngubu hariya na Chris arakubwira ari arantu mwigeze gukubitira mwese ariya muhahuri nko muri Tour du Rwanda niki si cyabaye musa Tour du Rwanda mwarahuriye namwe musa tegeye muri Tour du Rwanda iyo utagiye muri Tour du Rwanda iyo usigaye muri Tour du Rwanda abandi bari gukubita muri Tour du Rwanda wasigaye wowe wasigaye wiyumva mwimbaraga ureba ese byagenze bite ngari yanjye byashoboka ko ari ya Chris nagaruka isana cyangwa ni iyawe nafone ngira isana kwari udushingishiza telefone nafone ngira isana ubwo niyo bari ku Rwanda nyine ikintu kiba gihari hariya impamvu ujya wumva tukiyita ngo cyisi cy'abaye MC ni uko nyine hariya baje kampani zifite imbaraga zashoyemo amafaranga yazo ziba zishaka n'abantu bafite imbaraga bajya kuvuga ibintu byabo MC ni master of ceremony uba ugomba guhagarara ari ukavuga ibintu abantu bakabyumva rero nk'umuprofessional urabyumva kabisa ugiye kubivuga rero niba byumve kavuga ibintu biri aho ngaho nyine waba uri kugaragaza kampani nabi kandi abantu baba bari inyuma babibona n'uwo mbosa babibona niyo mpamvu utabageze ariko nimba ukubise 2019 2021 2023 2024 yaje kandi ntabwo turi busibe urumva nayo turajyamo ntabwo turi busibe ubwo nyine nuko haba hari ikintu kiba kirimo kiraza ntabwo ari aho nyine tugenda dukora ahantu hagiye hatandukanye njyewe ijwi ryanjye ryo hari umuntu ryarasakurije abantu bagenda mu mujyi ryarabasakurije cyane ijwi ryanjye ryo ryarabasakurije abantu bagenda mu mujyi anashobora duhuriramo keshi ku mugoroba mba ndi gusakuriza Zantonov nawe ntago najya kuri la divine hano kwa mushiki wanjye ngo mbure kutuvuga na Antonova turakubitira buri mugoroba ndakuba mari twa hosting abasani nuzatembera za Kicukiro naho uzahagere tu nawe turakubikira iryo jwi waryumva muri mikoro itari ibi ngibi na pazirenze tu nuko biba bimeze umunsi wa none nuko bimeze so rero hari ikibazo nababaje ko mutanzu bije kamere kuri Chris nawe urahita ukimbaza niye challenge wahuye mu games challenge so ni ibintu dukora mugani ntago abantu bumva ko byadutunga ariko ndamye nishidikanya ukuntu nayisasa ku Krisasa nta kindi kintu Imana twakoresheje narindi banga walayi niyo mikoro kabisa nitumye nishira inzu randi rodi nkarya nkambara neza ubuzima bukendereye mbese ngo rero n'umuntu ufite impano yo kwemusinga n'umuntu uri kutwumva gutya Imana birashoboka ko byadutunga tu challenge ya mbere ni uko n'umuntu mu byatakumva ko wakora ibyo bintu nk'urugero si nk'uko tuzi ibintu by'ababyeyi n'umwe ababyeyi bacu mbese umubyeyi wanjye ibyo akora n'ibyo nawe yakoraga bitandukanye n'uburyo babatekereza kumva nyine ku muntu ngo ni umudice ugasanga papa wawe n'urugero katubwire n'urugero yari umusirikare n'urugero akumva ngo umwana wanjye ni umudice ngo biramutunze ngo ni ngo MC nice ngacunga ngo irwa sakoza akumva nyine biramutunze ese ni cyane za mbere umva ku mubyeyi kumva era kuri Minerval imyaka igera kuri ngahe atanga amafaranga akumva ngo urumwe MC ngo umu DJ akagoranya wenda akaba yakubwira ati twagiye tubona akazi kenshi nyine na ese arabizi ngo tuze dukore ngo mu maji ngo mu bantu ngo ducuruze ngo mu matelefoni ngo dukore biki ariko ugasanga ntabwo ari za vibe bya bintu nyine nahise kubwiraga ni ibintu twe dukora biturimo tumwe ye ntabwo mwashobora no kwicara mu maofisi ibyo maofisi wakwicara muri ofisi ukambara agasuti nyine ariko nyine yaba ari iminota nyuma yaho ngaho nyine yaba ari iminota mike waramenyereye ubwemezi yaba ari iminota mike cyane nabikubwiye nyine ikintu kikurimo ntabwo wakwirukanka ngo ugisige wenda ngaritse kuri icyo ngicyo iyo challenge ya mbere Chris akubwiye yo ni nayo very danger noneho ahandi ikintu kibazo kijya kigonga n'abantu ntabwo ari njye kigonga cyenyine inyuma yacu hari abandi n'imbere yacu hari abandi cyagonze ni ukuba ukora ibintu urenze muri ibyo bintu tu urenze muri ibyo bintu n'umubosa abibona kurenze ariko kubera ko abantu nyine bataradushyigikira hariya bataragira ngo bataramenya n'iki kavataye amafaranga se ikintu kitugora ni ukubona urwego uba umaze iminsi uba ubimazemo ugasanga nk'umuntu muziranye kera aracyashaka kugufata nka kwa kundi kuza imbere ntubyumva ku bijyanye n'agafaranga arashaka gufata icyashaka gusufata nk'uko yagufataga mu myaka yashize
platform. Platform. Kind of platform now on Waitanga. To move on, doesn't challenge the conduct to go. It's in the MC, our DJ, industry, entertainment, but on a Murumoji. But a two on a Katavoga, Changi, you know, but to our scene, no one will put a more fishy, Wanga Mabjid. But less than the Chinese man to Jatuba one. Arikumu nubaki mubona vibe niki wende rugero bonye MC nice yambaye ikoti ryiza kuri yangu ryaracitse laibani dreads ati mva kubyanga byakunda ari discipline kandi mu byukuri gisanga ibyo tekeza kuri we biri opposite iyo ni challenge duhura nazo cyane Chris yarakarazi ntago ari umuntu yabo umuntu muzima ntago byakunda katamwita ntago byakunda katara umusinzi ezo challenges zine zagiye zitugora kenshi hari mu byukuri famiye tuzitaho byo bitanu murabibona wenda natwe twabibonye niki ariko kubera nyine kutugaragara kandi kutugaragara nekeze dukora bidusaba ko tutugaragara kwa kundi uzi cedje ikintu cyo gihari we nyine no kubikora bikakubyarira umugati kuko gurutse byabyaye umugati gurutse n'abantu baba bari kubibona baba kubonye nkano ko nkicyo twakubwiye twavuze hari dukubita muri birabira kabije bitandukanye bikomeye wenda bimwe binaca no ku mateleviziyo iyo umuntu umubyeyi akubonye kuri televiziyo kabona hari nakantu uzanye hano kundi kuntu yanakubona akabona ko ari sura ya kazi iyi ni sura ya kazi abona tira ni sura ya kazi arimo tumubonamo ariko mu bijyanye na discipline yo arayifite muri ibintu byacu bigombera discipline iri hejuru habasigaye ku abantu wo ku ruhande kutakubona muri icyo kintu sibyo hari ahantu twakuriye abantu babona na discipline babona muri discipline ukuntu nicyo kibari ikibazo rero umwemse abenshi bakanabica n'amazi ababica amazi ni abantu batabizi kuko ibi ngibi byo nago ubica amazi uko ni nyuma ya biriya byose abagomba kuba masters of ceremony sibyo atari n'ibyo ngibyo uziko divinge buriya abazana Chris nge no mu basaza abantu basaza bari kuganira nange nganira tukavugana tukumvikana nako turaba stare badanje ako muwamuzwi n'abantu benshi nyine abaje mu mashata nka nice wenda nuko tije tune baganirizaho nese sibyo ko dukora akazi kamwe ni na blood sibyo ya ni brother from another maz murabizi yabantu kandi kazi nyine kabamo ni Sharimana sibyo ni Sharimamo ariko nice nge nekereza ko nk'aka kanye tu kwandi MC Chris fite uri big ukomeye MC afite uruhare rwinshi rukomeye kuri talent yanjye kandi yenda nshakuba nibyo oya nibireka nkubwire ngewe wende icyo kintu Chris avuze ntabwo ari uko Chris twari tuziranye kuko Chris na nawe Chris navuka i Kigali nagavuka i Kigali hari abandi bantu benshi tuziranye b'i Kigali rero Chris kubera ahantu twahuriye ni iki n'uburyo bikoramo ntabwo kuvuga ngo urwo ruhare mfitemo man nubwo Chris akazara kazi sibyo mikoro arayizi yaba niri atachi kuri machine arabizi gucuranga ariko njyewe ntabwo ukuntu mba mbyumva man mba numva ko ahantu ndi hari n'undi muntu nashobora kuhageza sibyo mifitemo ubushobozi nabikora hari n'abandi bantu twa dufite bari aho ngaho ariko bavati uriya muntu di hari discipline cyambere nakubwiye discipline muri ibintu byacu irakonta cyane sibyo no kuba ubizi sibyo no kuba wihangana ibyo bintu birakonta cyane kuri ibi ngibi nabo Chris kuba kukubwira ibyo ngibyo nuko nawe hari ikintu afite kirenze icyo kintu afite kirenze nuko njyewe mfite nk'undi muntu umfata sibyo mukuru kuri njye hari abantu bakuru nyine muri game yacu bakuru tuba tunaziranye tuba banatubonana gutyo tunahuza gutyo ariko akaba atanagwereza ayo mahirwe nta kindi kintu agambiriye sibyo akaba yanakurutisha undi azi kuna namurenze ariko ibyo ngibyo akabikurikirisha ariko nge nta kindi nakwitaho nakwita ku mpano tu kucyo yashobora guhereza abantu nicyo nakwitaho Nese reka mbabazi. Iyo mugiye gutereta abakobwa mumubwira akazi ukora. Uri proud yawe? Kabako abakobwa nicyo kintu cya mbere. Cya mbere nyine bakareka wabona utari umuntu wa seri. Nyine urumva? Ubundi nge nk'aka navuga kuri ibyo. Ubundi none twebwe na target wa dufite. Nituramo ko tunakunze tukagira n'abagore nge sinjya nkunda. Enda nese barakunda bafite nabashe. Ndabyo kunda se nabwo uri muzima. Nyine nago ndi mu relationship point right now. Sibyo? Ako nyine urakunda. Nyine uko mbitekereza nshobora gukunda. Umuntu utazakundira icyo nkora. Ya fantirashize. Utazakundira icyo nkora. Kwanywa nyinyota nyinshi. Utazankundira icyo nkora.
nyine na bari proud yanje cyanze rikunda na garu wanje erega na cyite ari wo uri kunwepa nakubwiye ngo uvuga akazi ukora erega nkubwire ngiye erega nkubwire ngiye sha ngiyewe numuntu akazi kanye mani proud yako utanavuze ko ari MC n'abantu bajye babibona bakabyitiranya kuko usanga nkano twakubitiye ngiye nkara mu mugi ni nkoreye imyaka igera kuri 3 irenga 3 ndi ara ku muhanda ijwi ryanjye birirwa byumva kuva mu gitondo kugera ku mugoroba haca abantu benshi mane iriya ni televiziyo irenze ice bwa abantu benshi yogira gucya wabyo abibabishaka atabishaka ratwumva kandi araza kutureba none ngiye mane ntabwo ngiye no gutereta umukobwa ntabwo namuhisha ko ndi MC nakije bintu nabimuhisha kuko ni ibintu birenze none se mane uzuguza mu mfungo ubamo Nisobwo mwazasohoye ingoma. Mwazakoze korabo mugakora ingoma. Yabanje kumuhanza. Nayisi ngiye hari indirimbo. Mawusha kasasi nzumuri yageze ari uko. Nisobwo kumuhanza mana. Erega uru rugendo uru rero. Nisobwo tutabikomeje. Erega tugiye kuvuga. Yo kuvuga ibintu byose. Nta gukira ikiganiro cya minisaye byirishye tu enye. Hari byo tuba turi gusibuka imisabaye muhanzi mbere rumva. Ariko no mundi kuririmba se kuririmba twese twaririmba ariko siko twaririmba neza gusa ibyo ngibyo ntaga ibyo byari bigonde oya ntaga no kuvanga kunkinege ari kuvanga kunkinege oya kuba bira bintu nanubwo narimba ishoboye ntago narimba ishoboye reka dushyireho point dushyireho akadomo come eh bira bintu ntago narimba ishoboye ariko ibana Nari nje kukuhereza ukaturirimba. Honest man. MC Nice, sibyo? MC Chris. Ntago ari kwikina aba people babimenye. Nyine tu. Bazanagiye aho hantu twose yagiye avuga. Akenshi tuba turi kumwe. Babura ibyo dukora basi. Bavuga ati babahungu ibintu bavuga kuko bana bishoboye. Noneho nimba iki kiganiro barakireba mbere yuko 18 zigera 18 zo kwa kabiri turajya mu magare. Nkaje mbibwirira akantu muhagarara ku mihanda yanyu eh turi di Rwanda iyo tugiye gutambuka dutanga show nkubwiye ngo nyikozemo imyaka irenga 5 ubu ni ubwa gatatu tugiye gukubitamo Kristi ni ubwa kabiri agiye gukubitamo noneho muhagarare ku muhanda niyo utaba waturebye ngo bigire ite stand tuzaba turiho kampani tuzatumye twamanukanye uzatumenya ko ari twebwe dutambutse n'abandi iyo turi kumwe gutyo turi muri caravan turi mu rugo turi kugenda bahita bamenya ko dutambutse bazahagire bamyogane bamenye wagwane yene mira ko MC Nice iyo kudusa hano nibikunde cyangwa akaba afite nk'umwanya mukeye MC Chris abahari kandi nanjye aho nagera kamwe ngo ukine MC nzi ko MC uba hari umukandi abari MC benshi badanje hari impamvu mba mwamenye ko nanyeminiye ngira ngo bwira gati kano kazi dukora twebwe bwacu dufashe turagerageza gufashanya sibyo MC Nice ni umushaho kurangira akazi nta kindi kintu kinini uko abonye ko akazi gashoboye ufite n'impano yabyo niyo discipline yikwizeyeho ari gushokereza umuntu ahantu akabiba kandi yari afite iyo mpano se ubu icyo gihe abagusebeje muri iyo kampani cyangwa se abantu mwohereje sometime rero ikintu cyose abantu abaye umusoje bitwaza ngo ni abaye umusingo bafite imana ariko ugasanga ntabwo bazi kwikontorora cyane cyane banywa amayoga cyangwa se bafite resources zitari fresh niyo mpamvu rero akenshi ko ushoboye uba ugomba kuba unashobotse imana sikuna amata aryoha nubwo mwanywesheje fanta z'umukara iyi ni fanta Iyi ni fanta. Ashobora kuvuga ngo iriya ngo ni ijisho ryarayi ijisho ryo kuba rya nariberetse ese baribona gute harimo rine atayewanga ijisho rishobora no kuba ryarahiye ari kubera ibindi bintu si fresh ntabwo turi kubibona baribonye oya bajye banandika bavuga ati bari abantu mwatuzaniye mwatuzaniye n'abantu bafite ibi dread bameze uko hano iyi cyano kwise ako ujye ubikurikirana ndabikurikirana hanyuma hajya haza n'aba pasiteri hakazaho n'abantu bavuga ijambo ry'imana n'iki ngo hano hashobora kuba hari abantu bakunda kureba ijambo ry'imana natwe ntabwo ari ukuvuga ku byo tuba tubihejeje nkuko nawe buriya turasenga turasenga kabisa utaza kuhagera ugahita ugenda kuri ya danje okay noneho ngiye ko abaye MC nka kuriya mu bamwe MC nzi sibyo si hari igihe mugeraho nyine mugashaka nko kubyinisha nk'icyana ahantu mwakoresheje
kugira ngo nyine mukomeze mushyushye. Ubu ni Chris. Chris iyo yakunda kubyinisha abana ariko njyewe sinzi kubyinisha. Nje ndibyina. Nje ntago byabura. Nje ndibyina na Chris. Ndabeshye. Okay. Hano reka tujye tuvugisha ukuri. Hano ubundi ibintu tuvuga birimo kuri kwi. Harimo kubyina sibyo. Kubyina byo yaba mushyizeho no muzi cyano mwareba ibintu twakorera. Tubikoreshe. Ubutaha. Babanze bagiriye babanze babisabe cyangwa bajya no kuri channel za tuzazana game ngiye nzishyura tuza betting ubwo nyine uzatsinda ngiye rwose nemeye ibihembo oya tuzakubitsa nka group skin ngo tukiye duhangana twateka tujye no guhangana twanagabana waretse se mundi nka zagutsinda nk'ibisanzwe okay tuzareba abafana kwa Christine abafana kwa MC Nice ibyo byaba fresh cyangwa tuzazana live ariko live tujye tujyeho TikTok ngiye nitwa MC Nice ariho na mikoro ndi kumwe na Jay Paul niyo foto nayo iri kuri Instagram ariko But the following, guys. Musanzu bure wenze ushobora kunukwandikira umuntu kuri Instagram ushaka kumuha akazi nice ashobora kuba umuntu ushobora gushaka nakeneye umuntu umeze nka fresh eta kwandikira kuri Instagram kuri nimero ntabwo wayitanga kareka uragira ngo none anze wamukire umwana muri kumwe muri iyi minsi abibone utibagirane turi kumwe n'umwana se muri na minsi I'm going to go to the house. Usanga afite nka batanu kandi yabivuze ko bazi ko ari abashe uretse inama arajya kumubwira hari ikibazo se hari ikibazo kirimo ariko oya namamagare reka turebe muhamagare mu kiganiro mumvugishe kamuhamagare ndinisha abakobwa mwese mwashaka muhamagare koko muhamagare nyine kugira ngo tubone ko ari ibyanyanya tubone ko afite umwe oya namamagare uramubwira iki se cyangwa urafata record Oya uwo muvugishe nta kibazo uvuge ngo naza tanyitabye twumve ko ari umukobwa twumve ko atamange na sister we muhamagara shyira pari alo umuvuga alo pari riri tubyumve nyine shyira pari ngiye nimba kujya kutwiba alo ndi bimeze bite se Kuzine amakuru uraryamye ninde kwitabye nungiyewe oya ndi kumwe n'abandi bantu ariko turi kumwe n'abandi bantu bendaza kuvugisha turi mu kiganiro bari bagize ngo Kadusoze ndo umwana ari proud. Okay, reka dusoze. Sibonye. Ndayibonye sha ndemeye ifite icyana kimwe. Ako yanyumvishe muraza kumusobanura. Oya ntacyo bazaba n'ikigeno zakireba. Okay, reka dusoze dushimira buri wese wakurikiranye kino kiganiro niba mukeneye part 2 mwandike muri comment. Okay, ukindi turasaba vibe. Kabasoze vibe. Okay, nari. nk'umuyemisi nyine buri wese oya kugira ngo hari akantu twavuze ngo no mu banyarwanda bajya badutumira ubundi ngiye iyo ndi kwivuga kinyarwanda ngiye ndi rudatenyera ishyaka ishyanga abandirimba ibigwi imbangukana mu bigwi mu bigo yambunduye rukubana rukomoka mu nzu y'abarashe b'abaharoga rwa gihumbi nitwa MC Dre Nice Kaka wa Kigali aka Twika Hashye uyu munsi naho tsinzwe mu kiganiro na baby umukobwa mwiza mwamubonye Nuko tubisoje. Nivuze ko turi gutangira mana. Nivuze ariko nuko babize se n'ushize narivuze baranze. So guys, see you again. Astra Vista, Astra Mnyana, ciao ciao. Mukore subscribe wa.